Reka twibukiranye icyigisho twize ejo nimugoroba ku bantu twari turi kumwe. Hari uri kukibuka? Icyigisho twize ejo nimugoroba. Yego muntu w'Imana. Imana iguhe umugisha. Ejo twize icyigisho kitubwira ngo byuka urabagirane. Haleluya. Twasanze ko Imana ishaka kudukangura twebwe abizera. Ishaka ko aho dutuye, umuryango tubarizwamo, aho dukorera, itorero tubarizwamo, Imana ishaka kuduhindura umucyo. Ishaka kuduhindura itara tukamurika. Yesu ashaka kurasira mu mibereho yacu, natwe tukarasira abatuzengurutse. Twasanze ko aho kubaho igihe kirekire uri mu byaha, birutwa nuko wabaho igihe gito ariko wubaha Imana. Haleluya. Twasanze umugaragu w'Imana yitwa Yohana yamaze kuri iyi si imyaka itageze kuri 30, ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo yari itabaza rimurikira abantu, ngo nabo bamaze igihe gito bishimira umucyo umuturutseho. Mu gihe gito yabaye ingirakamaro. Reka nanjyewe nawe muri uyu mugoroba duharanire kuba ingirakamaro. Haleluya. Mu itorero ubarizwamo, mu muryango ubarizwamo, mu murenge ubarizwamo, haranira kuba ingirakamaro. Muri sosiyete haranira kuba ingirakamaro, abakuzengurutse banezezwe n'icyo ubamariye. Igihe nikigera ukagenda, bazasigare bababajwe n'uko habonetse icyuho. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Muri uyu mugoroba tugiye kwigana ijambo ryiza, ndi kubasaba gutega amatwi. Ni icyigisho kivuga ngo kumenya neza uko umunyabyaha yahinduka umukiranutsi. Yesu ashimwe. Ubu bumenyi buri muntu wese agomba kubugira. Satani umwanzi ajya akora ibishoboka byose, agashaka gushyira urujijo mu nyigisho zidufasha kumenya uko twabona agakiza, uko twakiza ubugingo bwacu. Satani akora ibishoboka byose agashaka gushyiramo urujijo. Ariko reka mbabwire bavandimwe inshuti z'Imana, inzira igana mu ijuru, inzira igana ku bugingo buhoraho irasobanutse. Abakurikiranye icyigisho twize ku isabato, Bibiliya yavuze yuko naho umuntu yaba ari umuswa, iyo nzira ntazayiyoba. Iyi nzira rero igana ku bugingo buhoraho, Satani ajya agerageza gushyiramo urujijo kugira ngo abantu batayisobanukirwa. Ariko mu gihe gito dufite, tugiye kongera kwiyibutsa twifashishije ibyanditswe byera, turebe ese umunyabyaha yahinduka umukiranutsi ate. Hari ibibazo bitatu tugiye kwibaza muri iki cyigisho. Ikibazo cya mbere tugiye kwibaza ni ikivuga ngo iyo Bibiliya ivuze umunyabyaha ibivuze nde? Ubundi iyo Bibiliya ivuze ngo umunyabyaha ibivuze nde? Umunyabyaha ni nde? Ikibazo cya kabiri, none se umuntu yitwa umunyabyaha uhereye ryari? Ni ikihe kigero umuntu ageramo akitwa umunyabyaha? Ikibazo cya gatatu, none se umunyabyaha yahinduka umukiranutsi ate? Mubumbure Bibiliya zanyu twumve ijambo ry'Imana ritubwira kuri iyi ngingo. Turasoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, igice ni cya 3, turasoma ku murongo wa 23. Haranditswe ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Adamu na bene Adamu twese turi gushinjwa ko turi abanyabyaha. Kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Nshuti bavandimwe, igihe Imana yaremaga Adamu ndetse n'umufasha we witwa Eva, yabaremye batunganye, yabaremye ari abakiranutsi. Ubu butungane
baje kubwamburwa n'icyaha bakoze igihe Satani yabashukaga, bagahitamo kwica itegeko ry'Imana. Ubwo ubutungane baremanwe, uku gukiranuka baremanwe, barakwambuwe, bandura icyaha. Twebwe ababakomotseho rero ntabwo twaremanwe ubutungane, ntabwo tuvukana ubutungane, ntabwo tuvukana gukiranuka, ahubwo Bibiliya iratubwiye ngo twese twakoze iki? Ibyaha, ntitwakikira ubwiza bw'iki? Bw'Imana. Ikibazo cya kabiri, none se ko twese Bibiliya itwise abanyabyaha, ubundi iyo Bibiliya ivuze icyaha ibivuze iki? Ababwiriza, abigisha, turarikira abantu kwihana ibyaha. Ariko se iyo Bibiliya ivuze icyaha ibivuze iki? Iyo dusomye hano mu rwandiko rwandikiwe Abaroma igice cya 7 ku murongo wa 7, ijambo ry'Imana hari icyo ritubwira. Riratubwira ngo nuko rero tuvuga iki? Amategeko ni icyaha ntibikabeho. Icyakora simba naramenye icyaha icyo ari cyo, simba naramenye icyaha iyo nakimenyeshwa n'amategeko, kuko nabo naramenye kwifuza iyaba amategeko atavuze ngo ntukifuze. Icyaha ni ukwica itegeko ry'Imana. Yesu ashimwe. Iyo Bibiliya ivuze ngo ihane icyaha, ibivuze ngo ihane icyaha cyo kwica itegeko. Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo simba naramenye icyaha, niko Pawulo avuze. Simba naramenye icyaha icyo ari cyo iyo ndakimenyeshwa n'amategeko. Simba naramenye ko kwifuza ari icyaha iyo hatabaho itegeko rivuga ngo ntukagenze ute? Ntukifuze. Amategeko y'Imana niyo ndorerwamo twireberamo tukamenya ibyaha byacu. Niyo mpamvu bavandimwe inshuti z'Imana, icyaha si icyo witekerereje, si icyo wibwira mu bitekerezo byawe. Icyaha si icyo wemera, si icyo uzi, ahubwo icyaha ugihishurirwa n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu abantu bashaka kubaho imibereho itari mu ijambo, bakirengagiza gucukumbura mu byanditswe byera ngo bamenye ibyanditswe byera icyo bivuga, akiberaho gusa, azaba mu mibereho yuzuye mu ibyaha atiyiziho, kugeza igihe Yesu azagarukira akamwishurira ububi bwe kandi atagishoboye kwihana. Ngiyo politiki ya Satani, ashaka ko abantu batabonera igihe kwiga ijambo ry'Imana, bakiberaho gusa mu byiringiro bipfuye. Niyo mpamvu amateraniro nk'aya Satani arayarwanya, kuko twigiramo ijambo ry'Imana tukavumbura, tukamenya icyo Imana idushakaho. Niyo mpamvu Satani ayarwanya, ariko atsindwe mu izina rya Yesu. Amategeko y'Imana niyo aduhishurira icyaha icyo ari cyo. Iyo wishe itegeko ry'Imana, waba ubizi cyangwa utabizi, waba ubyemera cyangwa utabyemera, waba ubishaka cyangwa utabishaka, uba ukoze icyaha. Si ngombwa ngo ubyemere. Nimujya mu byanditswe byera mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3, murasanga Adamu na Eva bari kwica itegeko ry'Imana. Igihe Imana yabasuraga iri kubabaza icyo bakoze, bagerageje guhakana. Yesu ashimwe. Adamu yakikuyeho bati oya, ahubwo ni wa mugore wagenje ute? Wampaye. Imana ibajije umugore, yarabyemeye, bati oya, ni ya nzoka wagenje ute? Kuba utemera ko wakoze icyaha ntibigukuraho icyaha. Ntabwo ari ngombwa ngo ubyemere. Muri abo bwoko bw'Imana, iyo wishe itegeko ry'Imana, waba ubyemera cyangwa utabyemera, nushaka ubihakane, ariko wakoze iki? Icyaha. None ikibazo cya 3, none se umuntu yitwa umunyabyaha ahereye ku kihe kigero? Ijambo ry'Imana ridufasha gusubiza iki kibazo muri Zaburi ya 51 ku murongo wa 5 turageza ku murongo wa 7. Haranditswe ngo kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Ni wowe ubwawe nacumuyeho, nakoze cyangwa n'amaso yawe
byabereye bityo kugira ngo uboneke ko ukiranuka nuvuga, kandi uboneke ko uboneye nuca urubanza. Dore naremanwe gukiranirwa, mu byaha nimwo mama yambyariye. Bavandimwe bwoko bw'Imana mwaje hano muri uyu mugoroba, mbifurije kwimenya. Haleluya. Umugaragu w'Imana Dawidi hari icyo arusha abantu benshi bo muri iki gihe. Yari afite amahirwe yo kwimenya. Turasomye ngo kuko nzi ibicumuro byanjye. Akenshi kwiga ukamenya ibicumuro bya mugenzi wawe biroroha. Kumenya ibyaha, kumenya amakosa, kumenya ingeso bya mugenzi wawe biroroha. Hari umugabo uheruka kurega umugore, bari bashwanye, nuko umuryango uraza uraterana, maze umugabo atanga ikirego. Aragenda azana ikayi, bati uyu mugore ni umunyangeso, tumaranye imyaka 20, uhereye ku munsi yajeho ibyaha bye byose narabyanditse, none maze kurambirwa, dore ikayi iruzuye, turi kujyana. Ahera itariki umugore yaziyeho, rero tariki izi ni z'ukwezi kunuku, yakoze iki urupapuro rurangiza ku munsi wa mbere w'ubukwe, ajya ku rwa kabiri, imyaka 20 arayangiza ryari. Amaze amasaha hafi 2 ari gusoma, umusaza w'inararibonye yari yicaye muri iryo teraniro ry'abaje kumva ibibazo byabo, bati bureke yaho kuko turi kubona none kugeze ku mwaka wa 2 amasaha birashize, ubwo urageza ku myaka 20 yabo, baje kutwiriza hano. Bureke yaho, ingeso ze izo umaze gusoma zirahagije, ahubwo jya kutuzanira inindi kayi wandikamo ibyawe, kuko nawe mu myaka 20 ntabwo wabaye marayika ngo ndaye. Noneho jya kutuzanira ikayi wagiye urandikamo ibyiza yakoze muri iyo myaka 20. Turagenda turi kugereranya, turebe amakosa yakoze, ibyaha yakoze n'ibyiza yakoze, dushyire ku munzani tubone uko duca urubanza ngo ndabyo. None se mu myaka 20 mumaranye nta na keza na kamwe? Ni ikibazo, ntabwo ari ikibazo. Niba nta n'icyo kumushimira yakoze, ko ndi kubonera kubyariye abana 5, ndiho namushimira ko nibura yakubyariye abo bana. Nibura ibindi byo ntabwo tubizi. Nibura ukamushima ati twasanganye twembi turi abasiribateri, none mfite abana 5 banyitirirwa, yatwise amezi 9. Nibura kukamushimire bati wa mugabo umunyangeso uratsinzwe. Mbese ndi yaratsinzwe. Akenshi rero usanga dushaka kugira ubumenyi bwo kumenya ibyaha n'amakosa n'ingeso bya bagenzi bacu, kandi tukabigeraho. Ariko kwimenya cyabaye ikibazo. Umugaragu w'Imana Dawidi yari afite amahirwe abantu benshi badafite. Nayahe? Nayo kwimenya. Hano twabisomye ku murongo wa 5. Haranditswe ngo kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Bavandimwe inshuti z'Imana, ibanga ryo gutsindishirizwa ni ugutsindwa. Iyo uhagaze imbere y'ijambo n'utsindwe naryo uba ufite ikibazo. Iteka iyo Imana idusuzumishije ibyanditswe byera turatsindwa. Nyuma yo gutsindwa tumanitse amaboko turatsindishirizwa. Ariko abakigira intagondwa imbere y'ijambo ngo yanwe ngewe singo ngo niko nteye, ngoya niko uteye nyine, ariko uteye nabi. Yesu ashaka kuguhindurira amateka. Haleluya. Hano ku murongo wa 7 twasomye ngo dore naremanwe gukiranirwa, mu byaha nimwe mama yagenje ute yambyariye. Ntabwo twandura gukiranirwa tumaze kuba bakuru, ahubwo turakuremanwa. Ntabwo umwana avuka ari umuziranenge.
nubwo utu twana ariko tutwita ngo kano kana ngo nakaziranenge ngo nakamarayika. Babwije ukuri ndabwo ari akamarayika, uzagacunge uzasanga nako gafite ingeso. Nakamarayika muzaturebe, reka mbabwire mwababyeyi muri hano muzadusuzume namwe murebe, muzasanga atari utumarayika. Niba ufite umwana muto azashake konka umwimibere, umara iminota 30 ari kurira urimo urebe, bizagenda ute? Azahita agaragaza ingeso ibiri. Iya mbere, hari uzaritsibuka, ubanze wahendahenda. Abamarayika baratsibuka, hajya gutsibuka n'ingeso ndabwo ariyo. Hari utazaritsibuka noneho yatangiye gusepfura, n'urimo bigenda ute? Ari rumi. Abamarayika bararumana. Indi ngeso, uzafata umwana umwonsi, ufata kandi kana ka mugenzi wawe ugahera indungu utereka mwihere urebe ko azemera, uzabona aretsiri ajya gufata uwo n'umurumba ubugugu, ari kukubwira uti nibi n'ibyanjye. Ntashaka ko hagira nakamwe kagenza ute, ashaka ko twose tubutwe ibyiza byose nibye. None umaze gukura nugira ubugugu ngo ariko uyu muntu ni umunyabugugu, warabuvukanye. Wagugubaga no kubitari ibyawe, ibere rya nyoko ukanga kwagira uryonka, none wiboneye amafaranga ngo zana kimwe mu 10, ubwo zuri kumva kubirekura biroroha. Tuvuka n'ingeso. None uyu mwana watangiye gutsibuka ibere rya nyina, adashoboye no kujya gucikira ngo abe yakwibeshaho, ariko avuga uti ngewe umaze iminota 30 utararima ndaryanze, kandi nda no kuvuga uti aramutse ari nyimye napfa kuko ndashoboye kujya guca inshuro. Ariko kamere iri kumubwira uti byange nushaka upfe. None amaze kuba umugabo, arakuzanye wa mukobwa we, akazi yakoraga karahagaze, ariko wowe ari kujya gushaka imibero biri kwemera, ni ugiye gutunga urugo muri uwo mwaka. Maze wifashe ngo wa mugore mbere ukakumva wagiye kugura ibirayi, asigira umugabo umwana, maze umugabo yirwa ari kuzembagiza umwana, uragoroba, ariko n'umubyeyi yagiye atinda kubona ibirayi, biba ngombwa ko atahabwije. Ubwo rero ibirayi arabizanye, agiye ku isoko aragurishije, utwasaguye aratuzanye, agera mu rugo ngo mu masaa 3 z'ijoro. Ariko asanga umugabo nawe umwana yamuzengereje. Amuzengereje, umugabo arakazwa nuko nyina yagenje ute, yatinze, kuko yari asanzwe aza nko mu masaa moya saa 12. Ubwo rero umugore aje asanga umugabo yipombye, burakari bwuzuye. Ariko n'umugore nawe iyo yiriwe bitewe n'umunaniro n'imvune n'imvura yamunyagiye, nawe yarakaye. Ubwo umugore ageze mu rugo ahise yitira mu gikoni, twatureye yazanye atetse turahiye. Umugabo yipombye yarakaye, nuko abazanye ibyo kurya ashyize ku meza. Umugabo ati ku mutima ati ndabwo ndabirya, ndaramubaza ati ko madamu ko batinze byagenze ute? Hatamusubije ati nahuye n'ibizazane. Amusubiza ijambo ribi ngo kimire uhore, ngo kimire uhore. Ubwo yarafashe ikirayi, ngo nakimire, namara ukimira agenze ute, ahore. Wohora umugabo aho kubishyira mu kanwa yahise agisubiza mu isahani. Bati birye uhereye none, uwo mwana wawe ujya uramwifatira, nawe nzajya gushaka ibyanjye. Ngo ariko wa mugabo we ngo uri umunyangeso, ngo ariko ubura gutsibuka iki? Abyiza ubwose twabonye ari gutsibuka n'ibera akiri uruhinja, none amaze kugira imbaraga zo kujya kwishakira imibereho. Witwaje ko ari wowe utunze urugo muri uwo mwaka, ushatse kubigira ikibano cyo kumukubidisha urugo mutararusenya. Yesu ashimwe. Hari ingeso tugaragaza tumaze gukura, abantu bakagira ngo twazanduye, kandi twaragenje ute, twarazivukanye.
none ubu umugabo ukubise umugore agerageje kwirwanaho biranze, ubundi umuntu ahabwa intwaro azajya bifashisha mu kwirwanaho. iya mbere ni ukuboko, iya kabiri ni ikirenge, iya gatatu ni umutwe. izi ntwaro uko ari eshatu iyo zanze zose hari indi yo kwigoboka. ni iyihe? buriya mukobwa yabimenye, ni umunwa namenye. barabizi. intwaro ya kane y'umuntu watsinzwe, ikimenyetso cy'uko watsinzwe rwose ni amenyo, kuko akaboko kananiwe, ikirenge cyananiwe, umutwe wagenje ute? hari abantu bagira ku mutwe ukagira n'ibuye, yagukubita umutwe ukagira ngo akugwize ibuye, none umutwe wawe umaze kuyimbomborera. rero hari abagabo bagwana nabi, kubita ikofe, kubita umugeri, kubita umutwe, icyo ngaho wabona ndayini ntwaro usigaranye yo kwirwanaho, ubwo urakoresha iki? maze nawe ahafasha agakuraho inyama. umugore arandumye ngo n'umunyangeso we, ngo umugore uri kurumana. nese byiza ubwo yatangiye kumva ibere rya nyina akiri uruhinja. utu twana rero ntabwo ari utumarayika, ntabwo ari utuziranenge, ahubwo ni utunyabyaha duto tutaragwiza imbaraga zo gushyira mu bikorwa ingeso bafite. kiryamiye aho ku gitanda ntabwo gashobora kujya kwiba, ariko ubujura bukarimo. kiryamiye aho ntabwo gashobora kujya muri kabari ngo kagura inzoga, ariko amaraso y'ubusinzi agenje ute? akarimo. yesu ashimwe. kiryamiye aho ntabwo gashobora kujya gusambana, oya, nta mbaraga karagira, umubiri we wakunda urakomera, kibereye aho. ariko niba ababyeyi abakomokaho barabaswe n'ingeso y'ubusambanyi, nawe akararira akagenza ute? karimo. none se turi kwiga icyigisho kitubwira ngo kumenya neza uko umunyabyaha yahinduka iki? umukiranutsi. none ko turi kubona tuvuka turi abanyabyaha tugakurira mu byaha, ni gute twabivamo? ese hari umuntu wabasha kubituvanamo? reka twumve uko birivuga hano muri zaburi ya 58 ku murongo wa 4 turageza ku murongo wa 6. haranditswe ngo abanyabyaha batandukanwa n'Imana uhereye ku kuvuka kwabo. iyo bavutse uwo mwanya bariyobagiza bakabeshya, ubusabwe bwabo buhwanye n'ubw'inzoka, bameze nk'impoma y'igipfamatwi yiziba amatwi, itumva ijwi ry'abagombozi, naho bagomboresha ubwenge bwinshi cyane. ahangaha umunyabyaha agereranijwe n'inzoka y'igipfamatwi ngo itumva ijwi ry'abagombozi. ngaho namwe nimumfashe murebe uburyo imana yagiye ituma abagombozi kugira ngo bagombore umunyabyaha. nimurebe mu gihe cya Nowa yaragomboye mu myaka 120 barihana. nimurebe Isirayeli uburyo Imana yazindukaga kare igatuma abagombozi aribo bahanuzi, aho kugira ngo bumve impanuro ziturutse mu kanwa k'Uwiteka zabaga zanyujijwe muri abo bagaragu b'Imana, ahubwo bakabica. ngaho namwe nimurebe imyaka tumaze muri iri torero, murebe uburyo Imana idushyiriraho abagombozi, abayobozi b'itorero, abigisha, ababwiriza. nawe mbashe urebe umubare w'ibibwiriza bimaze kunyura imbere yawe. reba abagombozi baguhagaze imbere bari kugerageza kugira ngo bagutandukanye n'icyaha. mbese byaremeye byaranze? ntunsubize. hano ndasomye ngo umunyabyaha agereranijwe n'inzoka y'igipfamatwi. hari igihe icyaha kwica amatwi, nditwumva ijwi ry'abagombozi. umwigisha agahagarara imbere y'iteraniro, mwuka w'Imana akamuhishurira ikibazo ufite, akakwingingira kureka icyo cyaha, ariko ugutwi kumva iryo jambo kugapfa, ukitahira, ejo ukagaruka ukitahira. hano Bibiliya
yabigereranije umunyabyaha ngo umwe n'inzoka ikamushyiramo ubusabwe. Reka mbabaze ikibazo, harya umuntu ari umwe n'inzoka ntagomborwe, amaherezo ni ayahe? Iyo ubumara bugeze ku mutima bigende nguko uko icyaha cyatugize. Bavandimwe inshuti z'Imana, icyaha cyadushyizemo ubumara bw'urupfu, ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, haleluya, yaduhaye umugombozi ufite ubushobozi bwo kutugombora, ufite ubushobozi bwo kugombora umunyabyaha akamutandukanya n'icyaha, akamumaramo ubumara bw'icyaha. Umugombozi ni Yesu, kandi umuti akoresha mu kugombora umunyabyaha ni amaraso yamennye. Binyuze mu kwizera Kristo, umunyabyaha wavukiye mu cyaha akagikuriramo, binyuze mu gusanga Yesu akamwizera ng'umwami n'umukiza we, akamwegurira umutima we, Yesu afite ubushobozi bwo kugutandukanya n'icyaha, akagukura mu rupfu akagushyira mu bugingo. Umuja w'Imana Ellen White hari icyo yavuze kuri iyi ngingo mu gitabo cyitwa Kristo gukiranuka kwacu, paje ya 16 haranditswe ngo kwizera amaraso ya Kristo nibyo bituma ibyaha by'umwizera bihanagurwa, kandi gukiranuka kw'Imana kugashyirwa mu mwanya wabyo. Muri dosiye y'uwizera, mbega kuguranirwa gutangaje, mbega kwigaragaza k'urukundo n'ubuntu by'Imana. Dore umuntu wavukiye mu cyaha nk'uko Pawulo abivuga, yuzuyemo gukiranirwa kose, umurage we ni mubi kurenza ikindi kintu gishobora gutekerezwa. Ahamukikije ni ikuzimu hasi cyane, hashobora kumenwa n'abakiranirwa. Mu buryo bumwe, urukundo rw'Imana rumurika ruturuka ku musaraba w'i Karuvari rugera ku mutima w'uwo muntu, arinira, akihana, akatura, maze kubwo kwizera akemera ko Kristo ari umukiza we. Muri ako kanya ibyo bikiba, yemerwa nk'umwana w'Imana, ibyaha bye byose birababarirwa, ikidodo cy'icyaha cye kigakurwaho, akabarwa nk'umukiranutsi, haleluya, maze agahagarara yemewe, atsindishirijwe imbere y'amategeko y'Imana. Kandi iyi mpinduka ihebuje kandi itangaje ishobora kubaho mu kanya gato, nguko uko umunyabyaha ahinduka. Iyo umunyabyaha yumvise ubutumwa bwiza, ubundi ubutumwa bwiza butandukanye n'ubutumwa. Ubutumwa ni bwinshi, ariko ubutumwa bwiza ni bumwe. Ubutumwa bwiza bufite ibimenyetso bikurikira. Ikimenyetso cya mbere cy'ubutumwa bwiza, ubutumwa bwiza buguhishurira inkomoko yawe, ukamenya ko waremwe n'Imana umuremyi w'ijuru n'isi. Ubutumwa bwiza buguhishurira amategeko y'Imana 10 umuntu yahawe ngo ayumvire. Ubutumwa bwiza buguhishurira ko ayo mategeko twahawe twayishe. Ubutumwa bwiza buguhishurira yuko igihano cy'uwishe amategeko y'Imana ari urupfu rw'iteka. Ubutumwa bwiza kandi buguhishurira Yesu waje ku isi akishyiraho ibyaha by'abanyabyaha, akabyikorera mu mubiri we, igihano cyari kidukwiriye akacyishyiraho, agapfa mu cyimbo cyacu. Urupfu, igihano amategeko y'Imana yasabaga umunyabyaha, Imana yagishyize ku mwana wayo. Yesu apfa mu cyimbo cyanjye nawe. Rwa rupfu twari tugenewe kuko twishe amategeko y'Imana, Yesu yarwishyizeho, apfa mu cyimbo cyacu, kugira ngo umuntu wese uzamwizera atazarimbuka, ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Ngubwo ubutumwa bwiza, haleluya. Iyo umaze kubwumva rero, hari intambwe 5 ngiye kukubwira ugomba gutera.
iya mbere ni ukwizera Yesu Kristo ng'umwami n'umukiza wawe ku giti cyawe. Haleluya. Ibi nibyo dusoma mu byanditswe byera mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere. Yaramubwiye ngo iri jambo ni iryo kwizerwa kandi rikwiriye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yazanwe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ninjye wa mbere. N'uwa mbere. Iyo ufashe urupfu rwa Yesu ukarugira urwawe ku giti cyawe, apana kuvuga ngo n'abisi bose, kuko abisi bose hari n'abatabishaka. Iyo wemeye ko Kristo yaje mu isi akakwikorera ibyaha byawe, agapfa mu cyimbo cyawe kugira ngo n'umwizere uzakire, ngiyi ntango yo gukizwa. Haleluya. Uku kwizera rero ko Yesu Kristo yapfiriye ibyaha byawe kugira ngo aguhe ubugingo buhoraho n'ubyemera, uku kwizera kugufasha gutera intambwe ya kabiri dusomye hano. Ni iyihe? Ni ukwinira. Kwinira ni ukwisuzuma, ni ukwitekerezaho, ni ugusubiza amaso inyuma ukareba imibereho wabayemo, wisuzumishije ibyanditswe byera, ukareba imibereho wabayemo wica amategeko y'Imana. Mwuka wera ajyana nawe muri uku kwisuzuma ibyaha byose wibutse ibyo utibutse byo bireke, ahubwo ibyo wibutse, ya mibereho wabagamo yo kwica amategeko y'Imana, ibyo wibutse ukimara kumva ubutumwa bwiza, ugomba gutera intambwe ya kabiri yitwa kwihana. Kwihana ni iki? Kwihana ni ukubabazwa n'ibyo byaha wakoze wica amategeko y'Imana, ugomereye yakuremye, kandi ugafata icyemezo cyo kubicikaho. Iyi nayo ni intambwe umuntu aterera mu mutima. Haleluya. Byitwa kwicuza. Iyi ntambwe ya kabiri yo kwihana ikurikirwa n'intambwe ya gatatu yitwa kugenza ute? Kwatura. Kwatura ibyaha bikorwa bite? Ibyaha byose byakorewe ku karubanda byaturirwa imbere y'iteraniro ry'abana b'Imana. Icyaha cyose wakoreye mugenzi wawe uramusanga ukamusaba imbabazi. Ibyaha byakorewe mu bwihisho, mu mutima, byaturirwa imbere y'Imana gusa. Haleluya. Ibi ndi kubabwira ndi kubisomana. Yesu ashimwe. Uku kwatura rero kugomba kuba kuvuye ku mutima, ufite ubushake bwo gucika kuri ibi byaha. Muri uku kwatura ibyaha rero, iyo harimo gusubiza iby'abandi urabisubiza. Iyo wambuye bagenzi bawe, bya bindi twe turukwigejeho uburyo abantu bubaka imibereho yo guteka imitwe. Yesu ashimwe. Umuntu ugasanga ukabona umuntu yubakiye imibereho ye ku bujura, ku bubeshyi. Kwihana k'ukuri kuzakuyobora mu gusubiza ibyo by'abandi wibye wambuye. Niba hari uwambuye 100,000, niba hari uwambuye miliyoni, niba hari uwambuye miliyoni 100, niba hari uwambuye 1000, basubiza amafaranga yabo. Haleluya. Bati birava rero, birava mu mutungo wawe. Umugaragu w'Imana witwa Zakayo, igihe Yesu yamuyoboraga muri izi ntambwe turi kwiga, igihe yamwigishaga ubutumwa bwiza, yarahagurutse. Bati uwo nambuye wese ndamurira kangahe? 4. Ndetse n'umutungo ndasigarana 1/2 cyawo ndagifashisha iki? Abakene. Yesu yamubwiye ijambo rikomeye. Yaramubwiye ngo uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe wabaye umwana wa Aburahamu. Uku kwatura kugomba kubamo gusubiza iby'abandi. Nari ndi gusoma mu byanditswe mu gitabo cyanditswe n'umuja w'Imana Ellen White cyitwa Inama zigirwa itorero, paje 361. Ellen White yaranditse ngo muri uku kwatura no gusubiza ibyibano
ngo hagomba no gusubizwa iby'Imana. Ibyo twibye Imana nabyo bigomba gusubizwa. Ntabwo dusubiza ibyo twibye abantu gusa, ahubwo dusubiza n'ibyo twibye iki? Imana. Iyo mibereho wabagamo yo kudakiranukira Imana, Imana igusukaho imigisha, wirira, nayo ugomba kuyihana. Kubwira Imana ati Mana, nabaye umwana w'ingayi mu myaka maze ndarasobanukirwa n'ubutumwa bwiza. Imigisha wampaye, itegeko ryawe rinsaba gukuraho kimwe mu 10 ngakigusubiza, nararyishe, none ndihanye. Haleluya. Kandi mu butunzi bwanjye ngiye gukuramo kimwe mu 10 ndatanze, ngijyane mu nzu yawe, gikoreshwa umurimo wawe. Uku gusubiza kugomba kubaho. Haleluya. Iyo habayeho uku kwatura kurimo gusubiza iby'abandi, Yesu akubwira ijambo yabwiye Zakayo rivuga ngo uyu munsi ubaye umwana wa Aburahamu. Ubwo wemeye gutera izi ntambwe, ukazitera ufite umutima uca bugufi, uyu munsi ubaye umwana wande? Nawe ubaye umwana wa Aburahamu, kandi agakiza kaje muri iyo nzu. Ariko kuko Satani azi yuko ahariyo fondasiyo y'ubukristo, akunze kuharyama kugira ngo abantu batahamenya. Hari umugabo wari ukumbwira uti rero niba gusubiza birimo, njyewe ndi kubona umutungo wanjye wose nawugurisha. Hari igihe usanga abantu barubatse imibereho bayubakiye ku bwambuzi, bayubakiye ku bujura, bayubakiye ku buhemu, bayubakiye ku kumena amaraso. Iyo nyubako y'imibereho wubakiye ku byaha izasenyuka. Ariko Yesu yaravuze ngo umuntu byamumarira iki gutunga ibyo mu isi byose yaka ubugingo bwe, aho kugira ngo uzahombe ubugingo buhoraho, wahomba ibintu. Ariko ubundi reka mbabaze bwoko bw'Imana, uyu mugabo witwa Zakayo aramutse ari uwawe muri iyi Kigali, Yesu ashimwe, mu mazu afite, mu mutungo afite, akaba yarakoze nguko Zakayo yakoze, maze ubutumwa bwamufata ukabona araje ari kubwira uti abo nambuye bose nemeye kubishyura, kandi kugira ngo bigerweho mu mazu 2 mfite yirayigurisha. Uwo mubwira uti amena, yemwe ababyeyi muri hano, uwo mubwira uti Imana yakoze ubwo butumwa ni bwiza. Ubukristo si ukuvugurura ibyatera, ni ugusenya ukabishya. Yesu ashimwe. Kwari uragiye usanga turi kurundarunda ubukristo hejuru y'ibyaha bizasenyuka. Niba fondasiyo y'ubukristo bwawe idashinze imizi kuri iyi nyigisho turi kwiga, ngo ubwije ukuri wubatse mu manegeka, wubatse ku manegeka. Ubukristo bugomba kuba bufite fondasiyo ishinzwe ku rutare, ariwe Kristo. Haleluya. Kandi kugira ngo wubake kuri rutare bigusaba gutera izindi turi gusoma hano: kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, kwirira, kwihana, no kugenza ute, no kwatura. Uku kwatura gukorwa buryo butatu. Haleluya. Hari abantu rero bashaka hari abantu bahagaze muri iyi nzira yo kwihana, muri iyi nzira hari abantu bashaka kwihagararamo kugira ngo babye umunyabyaha ushaka kugira ku bugingo buhoraho. Wagera kuri iyi ntambwe yo kwaka akakujijisha. Hari abantu bashaka guhagarara hagati y'Imana n'umuryango. Barahari. Ko umuntu aje ngo ngwino hano, ngo pfukama hano, ngo mbwira ibyaha byo wakoze. Uri Yesu se? Uri Yesu? Kumbwira ibyaha byose wakoze, ngo uhere ngo ukiri umwana. Mwana nakoze mu nkono, Imana imbabarire. Bati Imana ikubabarire, nawe ndakubabariye. Nuko maze imyaka 7 yantumye kuvoma, sinajyayo ndamuzugura. Imana ikubabarire, ndakubabariye. Kandi izo ngeso zadutse mu badive. Hari abashatse kwigira abahuza hagati ya Yesu niki n'umunyabyaha, ugasanga ashaka kwinjira mu mabanga y'umutima wawe. Waba utarageze ibyanditswe byera rero ukayoba, ushimuta,
ukajya kurira imbere y'umuntu kandi ugomba kwihanira imbere ya nde? Ya Yesu. Nta mubwirizabutumwa, nta muyobozi ugomba guhagarara hagati y'umunyabyaha na Yesu, ahubwo tugomba gukora nka Yohana. Igihe abajya bamusangaga yaravuga ati dore nguyu ntama Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Haleluya. Tugomba kwereka abantu Yesu aho bagomba gukirira icyaha, aho umunyabyaha yikubita ashengukira umutima w'imbere ya Yesu akihana ibyaha byose yakoze, Yesu ababarira. Noneho rero icyaha wakoreye mugenzi wawe, niba ushobora kumubona ukamusanga muri rutire, muvandimwe nari naraguhemukiye, none umbabarire, n'Imana nayo yambabariye. Haleluya. None rero muvandimwe, burya nari naraguhuguje, nari nambaye amafaranga yawe bitewe nuko nari ndarakizwa ko nihane, none dore amafaranga yawe ngaya ndayazanye, umbabarire. Imana ni nziza ibihe byose. Icyaha cyatubikorewe niyo yarapfuye cyaturana gusa. Haleluya. Ibyaturirwa ku mugaragaro ni ibihe? Ni ibyahakorewe ku mugaragaro. Byarwa hehe? Muri Nyabugogo. Ntabwo hati abantu benshi ari kujya kwaturira. Ni mu makira gitabo cyitwa Inama zirindwi Itorero, paje ya 360, umuja w'Imana Elena wanditse ngo ntukaturire ibya abatabizi, byaturire imbere y'ideno ry'abana b'Imana batazurira ku byakoze ngo basenye umurimo w'Imana. Ntabwo ari ukwaturira aho ubonye hose, ahubwo waturira mu itorero ubariramo. Haleluya. Maze ibyaha bizwi rero n'abizera na rubara, abizera bakagufasha kugusengera, Imana ni nziza, kandi bakagufasha gutanga ubuhamya hirya no hino bavuga bati wa muntu ukora imumuzi yarihariye yindutse. Uku kwatura rero iyo gukozwe muri ubu buryo habaho gutera intambwe ya gatanu nari isoza. Iyi ntambwe ya gatanu rero niyo yabanje. Twasomye ngo maze kubwo kwizera akemera ko Kristo ari umukiza we, muri ako kanya ibyo bita yemerwa ng'umwana w'Imana. Niba umaze kwatura ibyawe ugomba kwizera ko bya byaha byose wihanye bibabariwe. Uku kwizera, haleluya, nicyo kiganza wakira imbabazi z'Imana. Ni ikiganza wakiriza imbabazi z'Imana. Ntegereze ngo ndabanza niyumvamo hinduka zidasanzwe, ndabanza nategereze inyetso, ahubwo izere ko Yesu Kristo akubabariye, kuko yabisezeranye no kubikora. Azagenza ute? Azabikora. Imana ku masezerano yayo, gundira amasezerano y'Imana, wizere. Uko kwizera kutuma imbabazi z'Uwiteka ziba muri wowe. Hano umuja w'Imana nawe yiti hari ikindi yavuze mu gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero, muzingo wa mbere paje 159, aranditswe ngo mugire umwete kandi mwihane, bityo nyuma y'uko ibibi byose bizwi bimaze kwicuzwa, noneho mwizere ko Imana ibera. Ntimukagende muboroga nk'abapfushije, ahubwo ufatire Imana ku ijambo ryayo. Haleluya. Niba ibyaha byawe byose umaze kubyiha, umaze kubyatura, agenda uri kuboroga, kuko hari igihe Satani akomeza kugutera gushidikanya bati ariko nubwo wonye ntabwo wagenje ute, ntabwo wababa. Noneho akaguterereza abakozi bakaza bakakujijisha bahanye bati narihanye. Wavutse ubwa kabiri? Ati navutse ubwiri. Ryari? Ngo hajya nabaryari ngo na pasiteri ngo kugira ngo ndakari ibyo ngo ndikubaza igihe wabaritirimuka. Yesu na mwuka ko ndabizi batuya. Ugomba kumenya isaha, umunsi, n'ikimenyetso. Bakabagushubije inyuma. Yesu ashimwe. Kunge bajya gutangira uri gushaka ikimenyetso. Nejo nimwebwe nabibwiye umukobwa bashimuse bakamukutorero bati mwitorero ndabwo wema ikimenyetso n'imbabazi z'Imana, ndagusenga wabibona. None nzabibonera he? Hano tukurangire. Babamujyanye mu cyumba, barasenga arakibura, bati ngure ku mugezi. Bamujyana ku mugezi, bamara iminsi mu mugezi,
yari uti nafataga impanga ngakubita kugira ngo ndebe ko Imana yabona ububabare nanjye indi imbabazi. Nyuma y'iminsi 3 mbura ikimenyetso. Wari uyoboye iryo tsinda aramubwira uti rero ubwo wowe uvuze icyo ubwo imbabazi zakuvuyeho, ubwo wakoze icyaha cyo gutuka umwuka wera ubwo weho ndaza. Nuko bataje muri iryo tera, ataha ibyiringiro byose byamushira ameze nk'ikibindi gitobotse. Ikimukiza ubwo ni ijerekani, nguko wafata ijerekani ukaritobora, mbese arimo yokomeza kubamo. Yatamukamuye ari umurakare atahira mu rugo. Yagarutse ari umuririmbi vamo, baribye barasura, wagaruka ngo ndabwo ku bwami ndazabamo, ngo mwebwe mu mahirwe ni mubikore. Hari abantu bashinzwe kwamura mu byiringiro batugatani, bagafata agakiza bakagashyirira haruguru y'izu, bagafata imbuko kagera ngo ni uzaraye nabo ndibageze ndibarisimbutse ngo barikoreho. Agakiza ratwegereye. Haleluya. Ntabwo Imana fasha agakiza ngo igashyirira iyo ukwezi kuri, kiza kari mu biganza byawe niwemera akira. Inzira igana ku gutsindishirizwa irasobanutse, kwihana. Haleluya. Niba umaze kwihana ibyaha byawe bizwi, izere ko Yesu akubabariye. Ntugende uri kuvuga ngo udafite ibyiringiro. Fatira Imana ku ijambo, ifatire ku ijambo, uyibwire ngo warambwiye ngo uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura kabiri kazagenda ute? None nabyatuye ngaho ndizeye. Warambwiye nimwatura ibyaha byanyu niwo kwizerwa kandi ukiranukira kudukiza no kutura. None maze kubyatura nguko ijambo ryawe nizeye kumbabariye. Ifatira. Haleluya. Ifatira mu kwibuti ngundiriye amasezerano yawe, nizeye kumbabariye. Maze uhagarare mu kwera ubwira Imana ngo haleluya. Ijambo ni iryo kwizerwa kandi rikwerwa rwose, yuko Kristo Yesu yaje mu isi gukiza abanyabyaha. Nizeye kandi muri bo mubo yakijije uruwakanga nduwa mbere. Ninakubwira bati oya byahindutse ahubwo mu ijuru hazijana, uzabwira uti 99 ntabwo mbazi, ariko uwijana ninde niki. Ninakubwira uti oya noneho inzira yakomeye ahubwo bazajyayo 50, uzababwira uti 49 simbazi. Ibyo ni ubwira bw'Imana. Ariko uwa 50 ninde ye? Niba byahindutse ahubwo ni 10, kuko uzavuga ntazo bwo hari 10 ngo ubwo ndimo. Uyu uzabwira uti 9 bo simbazi, ariko uwa 10 niki? Yesu Satani akubwira uti n'ibyaha byoze, bati ibyo byawe uri kunyibutsa neza, ubwo hari n'ibintu utari kuvuga. Aribyo Yesu yarabyikoreye, nibyo yapfiriye. Bakubwira ati byahindutse ahubwo yewe bariri, uzabwira uti mwasize. Ariko wakaribye bene kukwera niko kugukiza, uraguterura ukagushyira mu byina, kukakuzamurere cy'umwuka, ukarengeje 3 bya kabiri ukagira mu ijuru rya 2, maze imigisha yo mu buryo bw'umwuka no mu mubiri ikuye umutima wawe. Muyoba mbatuye Yesu. Warateye izi ntambwe tumaze kwiga, shikama gundirerwa, usaba Imana ikora urugendo rw'ubukristo. Kandi neza ndashidikanya nuko yatanga imuza muri twe izahurangiza rwose. Niba utaratera izi ntambwe rero, niba utaratera ku isabato ntabwo turagusaba kuba oya, ku isabato hazabatizwa abantu batarabatizwa, ariko niba warabatijwe ariko ukaba utaraterezwe, saba Imana ushoboze kuzitera muri iki cyo. Zitere, ntabwo usaba kubatizwa mu mazi, ahubwo bwira Imana ninjiye mu Kristo ndihari, ariko ndihari ibyaha byose wakoze bitaza ndu ubyihanira imbere y'Imana gusa. Niba wagiriye nabi ukabambura bakaba bagihaye ngo basabe iki imbabazi. Niba hari ibyaha bizwi zera byaturira imbere y'iki itiro, maze Kristo akubatirisha bura, maze nawe utsindishe ukomeze ubukristo ariko udafite igishinja ku mutima. Niba tumva Yesu umwana w'Imana, tugushimiye ko wadukijije, natwe tukuritima yacu ngo agakiza kawe ahe muri twe. Abari gusengera iryo sengesho, Imana y'amahoro ire kwitanga kwacu boroba mu izina rya Yesu.